Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe, arabaza tisabire me gusenga usomera mutima. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah ba'd. Uwisilamu bwashyizeho gusenga bucece ariko ntago bwigeze bushyiraho gusengera mutima. N'uwisilamu bwashyizeho adhkar umuntu akora bucece ariko ntago bwigeze buvuga ko umuntu akora isengesho cyangwa se adhkar azikorera mutima. Naho bitandukaniye nuko uvuga bucece uyu nguyu ashobora kwiyumva uyu nguyu yakiyumva haramutse hatuje cyangwa se iminwa ye ikanyeganyega n'ururimi n'ibi ngibi niyo nkomoko ni naryo shingiro ryo gusingiza Imana no kuvuga ibyo bisingizo n'izo azkar no gusoma Qur'ani n'ibindi naho umuntu aramutse avugiye umutima we gusa umunwa ufunze ururimi rutanyeganyega uyu nguyu ibi ngibi ntago biba ari zikiri muri za zikiri zagenwe aramutse urugero suratul fatiha yisomeye mu mutima isengesho rye ryaba ryangiritse ryaba ryanapfuye asabwa kongera gusubiramo iryo sengesho no gusoma suratul fatiha kubera ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam mu bijyanye na azkar n'ibisomo bya Qur'ani intumwa y'Imana ivuga ko buri nyuguti ifite icumi hanyuma intumwa y'Imana ikabivuga iti wala aqulu alif lam mim harf ati ntago ibyo bisobanuye ko kuvuga ngo alif lam mim harf ari inyuguti imwe ahubwo aravuga ati alif harf wala lam harf wa mim harf ahubwo alif ni inyuguti ukwayo na lam ikaba inyuguti ukwayo na mim ikaba inyuguti ukwayo bityo kuzivuga ni itegeko no kunyeganyeza ururimi mu kuzivuga ni itegeko hanyuma niyo bavuze bucece ubusanzwe abamenyi bavugaga ko ari ijwi cyangwa se imvugo umuntu yiyumvisha ku giti cye wenyine bityo umwegereye akaba atabasha kumva ariko we akaba yakumva ibyo arimo gusoma cyangwa se nibura akanyeganyeza umunwa n'ururimi asohora za nyuguti kubera ko izo nyuguti nizo zubakiyemo igisomo no gusingiza Imana bigize isengesho aramutse yasenze atanyeganyeje ururimi atananyeganyeje iminwa muri za nyuguti na bya bisomo isengesho rye ntago ryakakirwa Allahu a'lam.